dufite umwana wa gatatu Imana yaduhaye ubundi si wa gatatu gusa njyewe abana mfite ni impano irenze kuko nigeze njya kwa muganga muganga arambwira ngo ntabwo ndi uwo kubyara numva simbisobanukiwe mfata umwanya wo gusenga hanyuma rero kubona mfite abo bana mba numva ni Imana yabikoze ibishimirwe uwo wa gatatu rero nararwaye ndwara mu nda cyane ndivuza mu buryo bwose bakamvura igifu bakamvura ibindi mbimara n'igihe kirekire hanyuma ku munota wa nyuma mpura n'umuganga aza kunsuzuma ngo asanga mfite amabuye mu gasabo k'indurwe kandi nari mbimaranye igishye mu nda hameze nabi nshakisha umuganga bakajya bamarandevu ndaremba cyane nararibwaga cyane noneho igihe cyo guhura na muganga arambwira ati ugeze kuri level yo kubagwa tukagukiza ibyo bintu bikurimo atari ko ntabwo dushobora kukubaga turabanza tugukorera ama exame bankuremba exame arambwira ati ahubwo uratwite turatwite ariko nubwo ubabaye turakubaza n'amahitamo yawe ufite abana bangahe ntifite abana babiri atubwo rero urahitamo ibintu ni bibiri turakura miyonda kugira ngo tukubage tugukize ibikubabaza ndatekereza ndavuga ngo ntabwo mwayikuramo ahubwo ndasenga ntegereze hanyuma kwizera kurarema nkimara kuvuga iryo jambo kwa kuribwa kwarashize kurashira ntangira nyine urugendo rwo gutwita amezi icyenda ageze umwana bamukuramo umukobwa mwiza cyane iyo nza kuba nabiteguye nari kumuzana byaje kumpa igitekerezo ndavuga ngo ba bantu birirwa bakuramo nuko baba bakuramo ibintu byiza bisa kuriye nuko umwana ndamubona mwiza shitani yari yansabye bikomeye nabyareye kwa nyiri inkwaya noneho ku munsi wo kubyara ntabwo pasiteri twari turi kumwe njyayo bankorera bya bindi bakorera ababyeyi babategura banjyana ku iseta bibanza kwanga abantera ibinyabitanu byanga gufata bakajya bambaza ngo se ngo ibiyobyabwenge kandi mu kubaho kwanjye ibyo bintu ntabwo mbizi finaruma biza gukunda barambaga umwana ndamubona ntangira kwishima ndahamagara muze murebe Imana ibitangaza ikoze pastor barahageze aho banshyize asanga ndo ndatengurwa cyane tuyoberwa ibyo ari byo bakuyeho agashuka basanga navuye amaraso aragera hano barahamagarana byari biteye ubwoba cyane barahamagarana bahamagara umudokiteri maze kumbaga andebye agira ubwoba ntabwo bagombaga kongera kunsubizayo bazanye twa tuntu bakingiriza bahamagara abanasi bane umwe afata ukuguru undi afata ukundi n'ukuboko hanyuma umuganga kuri ibyo yagombaga gukura naho ubwo ngo yandoze andoderamo ngo yanyuma babikoze rero numva babikora numva bakuramo numva ndababara umubabaro nagize n'ubu hari igihe mwikanga abaganga bakajya babazanya bakavuga ngo birarangira bite muganga nkamwumva avuga ngo ikimenyetso nuko hari buze kuvamo amaraso atukura nkajya nsenga mu mutima ngo amaraso atukura araza ryari kuko narababaraga cyane kwa kurwana kubera kubabara ntabwo bagombaga kuntera ikinya cya kabiri kubera kurwana mvuze induru mbarya amenyo na za ndodo ziba ziracitse ntabwo bagombaga kongera kuntera ikindi kinya bongera bandoda numva njya mvuga ngo uriya mwana ni igitangaza ni umwana w'umugisha nzageraho umugisha mbona iyo seta nyivuyeho ndashimira Imana rero
ndashimira imana yandokoye gye ubwanje ikandokorana n'uwo yinise wanje iyo mbitegurana ari kumuzana n'umukobwa mwiza cyane azaza rwose azaza ndashimira imana na nyuma yo kuyaje kumpa nundi imana ihabwe icyubahiro akoze cyane turamukanye mu izina rya Yesu turambuye ibiganza yitwa Viateur Ruzibiza ni umupasiteri madamu yitwa Julienne Kantengwa dufite abana bane mwabyumvise abaganga bamubaze baragerageje birumvikana ariko ikintu gikomeye hari hafi y'umunsi mukuru wa Noheli hari utundi njye yambwiye atababwiye bari muri operasiyo ngiyo ya mbere baganiraga aho inyama zokeje ziribuze kuba ziri ziryoshye ngero byabateye gukora amakosa nk'ayo ngayo ariko muri ibyo byose Imana iratabara nta hantu umwana na nyina ari bazima ariko butumwa uyu munsi nabazaniye ngo tuganire turasoma mu bami ba mbere ibice bitatu murongo wa 16 ugana kuri 28 tuze kongeraho umurongo umwe gusaba muri Yohana ibice bitanu umurongo wa 12 naho hantu tugiye kuganira mwihute rero tugereyo abami ba mbere ibice bitatu umurongo wa 16 kugeza hafi hasi gato kuri 27:8 munyaruke tugereyo dusome inkuru ihari titiri ravuga ngo Salomo acira abagore babiri imanza dusome munyemerere ture ko mwahageze none dutangire gusoma Yesu abaho umugisha cyane haragira hati bukeye abagore babiri b'abamaraya basanga umwami bamuhagarara imbere umwe muri abo aravuga ati nyagasani nabanaga n'uyu mugore mu nzu imwe bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana maze iminsi itatu mbyaye uyu mugore nawe abyara turi kumwe nta mushyitsi wari kumwe natwe muri iyo nzu kereke twebwe ubwacu ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa azize yuko yamuryamiye icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza ubwo umuja wawe nari nsinziriye amuryamisha mu gituza cye wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye mbyutse mu museke konsa umwana nsanga yapfuye ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyariye undi mugore aravuga ati oya umuzima niwe wanjye uwapfuye nuwawe akamukiteho cyane umuzima niwe wanjye uwapfuye nuwawe uwambera toya uwapfuye nuwawe umuzima niwe wanjye babivugira batyo imbere y'umwami nuko umwami aravuga ati yemwe umwe agira ati umuzima niwe wanjye wapfuye nuwawe nundi akagira toya ahubwo wapfuye nuwawe umuzima niwe wanjye umwami ati nimunzanire inkota barayimuzanira maze umwami arategeka ati uwo mwana muzima nimumucemo kabiri igice kimwe mu gihe umwe ikindi mu gihundi nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati nyagasani umuzima mu mwihere wimwica nubwo bimeze bityo ariko undi aravuga ati ahubwo bamucemo kabiri mubure nawe umubure ubanza bikaze koko buri muntu wese aho yicaye aranyeganyeze ubwo hari icyo bivuze umwami ahera ko arategeka ati uwo mwana muzima ntimumwice na hato mu muhuri ya mugore kuko ari we nyina nuko abisirayeli bose bumvise uko umwami yacirwa urubanza baramutinya ariko babonye ko ubwenge bw'imana bwari muri we bwo guca imanza zitabera umurongo wa nyuma nushyigikira iyi nkuru umwe gusa uri mu bice bitanu by'igitabo cyangwa urwandiko rwa mbere rwanditswe n'intumwa ya Yesu yitwa Yohana aho yageze mu mirongo myinshi yavuze uwa 12 arandika aragira ati ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo
naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Ufite uwo mwana ni we ufite ubwo bugingo, udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Tugiye kwiga ijambo, namaze kurivuga waryumvishe, risa naho ari icyifuzo nifuza nawe nkwifuriza, kugira ngo muri iri teraniro no mu yandi, muri ubu buzima, muri iki kinyejana, muri uyu mwaka, ugendane umwana muzima, umwana uhumeka. Ibiryamira abana n'ibisinziriza ababyeyi n'ibituma umwana agwa nzira n'ibifite imigambi y'inkota no gucamo kabiri ni byinshi, urutonde rwabyo ni rurerure. Ariko mu Mana, mu byiringiro, mu kwizera, mu masengesho, ndifuza ko dutahana ikintu kizima. Kandi ntibitinda, ntibijya kure, birashoboka muri aya masengesho, birashoboka muri uyu mugoroba, turaza gutegeka. Turi imbere y'uruta Salomo, kandi dufite ibikoresho biruta ibyo Salomo yari afite, dushobora gutangaza itangazo, uwari uzanye igipfuye agatahana ikizima. Iyo niyo mesaje nifuza ko dusangira. Kugira ngo tuyigendemo rero, turayishyira mu ngeri eshatu z'ingenzi. Icya mbere, turaganira ku mugore waryamiye umwana agapfa, bitubwiye iki ibyo ngibyo. Cya kabiri, turaganira ku mugore wasinziriye bakamwambura umwana. Ibyo bintu bibiri ntibikomeye, biratubwira iki mu isi y'umwuka, mu gakiza, mu rugendo rw'agakiza cyangwa rw'ubuzima bunasanzwe? Bivuze iki? Ariko turaza gusoreza ahantu heza, igisubizo kiri mu nkota y'umwami. Aho ngaho niho turi buze gushinga ikirenge, tuhatsindagire cyane, maze tuzi ko hakingukira, haratubera urufunguzo rukingura ijuru, kugira ngo tuhave dukoze nka cya gihe cya marayika na Yakobo yavuze ngo ntabwo nkurekura. Iyo ngingo ya gatatu, nituhagera turafata twe kurekura kugeza igihe ijuru rikingukiye. Amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane. Salomo ni muntu ki? Kugira ngo twumve ibi byandikwa, ninde ubyandika, birahagana hehe, muri context imeze ite? Reka nibutse abasomye, abatarasomye nabo bakumbuze gusoma ijambo ry'Imana, nimubanze mumenye Salomo ninde, uri muri aka kazi gakomeye, ayoboye ubwoko bumeze bute, hano ni kuwa kangahe, ni mu kihe kinyejana, ni mu yihe histoire, mu yihe context culturelle, ni mu yihe context politique, hari hateye iki, byari bimeze bite? Mbibutse ko uyu Salomo ni umuhungu wa Dawidi, yabyaranye n'umugore witwa Betisheba, akaba umwe mu bagore munani ba Dawidi, kandi ba nyuma, kubera ko yabaye umugore we ari uko amaze kwica umugabo we witwa Uriya. Ibyo murabyumva? Hanyuma mu bintu byiza byose Dawidi mukeka ko yaba yarakoze, twese tumukundira. Iyo uvuze Dawidi, rwose abantu bose bumva icyo bita positive mind, positive message, bumva Dawidi ari umuntu uri clean, uri clear, yakoze ibyiza byinshi koko, ariko yakoze amakosa birakomeye. Ikibazo cya mbere, yakoze ibintu byose mutekereza ko byiza, ariko yibagirwa umuryango we, umuryango urangirika ku rugero rwa nyuma. Icya kabiri, yananiwe guteganya umuntu uzamusimbura, arinda asaza kugeza ubwo yananiwe kweguka, kumva, gutekereza, noneho igihugu gitangira kuzamo akavuyo n'akajagari. Akajagari ka mbere katurutse ku bahungu be. Urumva ni ibintu bibiri bisa. Niba ataregezaho uburere abana be, akaba ataregeza agira umwanya wo kubigisha iby'Imana, nubwo yari umucuranzi w'umunyamasengesho uvugana n'Imana mu gitondo nimugoroba, ariko nta mwana we uzi zaburi nk'iza Dawidi, nta mugore wigeze amukurikiza. Niba mushaka kubisoma neza, muzasome ino bitabo bya mbere bya Samweli, n'icyo gitabo cy'abami, muzasangamo inkuru y'umukobwa witwa Tamari. Iyo story yonyine yahitanye abana be bageze kuri bane, mu bana umunani yabyaye. Muranyumva neza? Kubera ko Amunoni amaze gukinda Tamari, hakubitse uwitwa Abusalomu, araza yicuwa umuhungu mukuru we, hanyuma birangiye Amunoni ajya kuba umwage kwa Dawidi. Muranyumva neza? Hanyuma birangiye uwo Abusalomu atandukanye na se, atangira kujya kumugomera. Amaze kumugomera, bamugira inama abandi banyabyaha bagenzi be, bati kugira ngo se azakuzinukwe, ni uko uzakora icyaha cya nyuma y'ibindi cyo kujya gufata abagore be ku karubanda, kugira ngo akuzinukwe burundu. Ngaho nimutekereze uwo muryango. Umuryango murawumva?
umuhungu wa kanga yagiye gufata abagore base, umukobwa yiyore yivuma umutwe ari kwa Dawidi arimo ararira, undi we bamaze kumwica byarangiye, undi nawe yahunze, igihugu kiragenda gihinduka nabi bikomotse mu muryango wa Dawidi. Baza rero kumwegera umugore we Betishe w'uyu mbabwira, amwegera ari mu burira asinzira atabasha kumva. Mbabwire ko ngo yageze ahubwo arwara imbeho ikomeye cyane, bajya gushakisha umuntu wazayimumara. Ndabona hano hari abantu tuenda kumwe imyaka cyangwa bayinsumbya, reka mbabwire ikintu muzasaba Imana gikomeye gikomeye. Imana itugirira neza tukayisaba turi bazima tugenda, ariko buriye imyaka yanyuma yo gusaza muzasaba Imana izaba iri kumwe namwe. Kubera ko umuntu waguteruye ukivuka uru ruhinja utabasha guhaguruka afite agaciro kangana n'umuntu uzafunga amaso yawe bwa nyuma. Njye murabyumva, nuwo gusengera no gusaba Imana. Kuko buri ni byiza ko umuntu asoreza mu biganza by'abana be n'abuzukuru. Nashimye ishimwe ry'umubyeyi hano, sinzi ahantu yicaye. Imana ishimwe iguhaye abuzukuru, iragutegurira akantu keza k'umuntu uzakugirira neza mu minota ya nyuma. Ayo mahirwe nayo Dawidi yagize, bagiye gushaka umukobwa w'umukodeshanyi. Umuntu washatse abagore umunani akabyara abana bangahe, batanze itangazo ngo nibashake umuntu bazaha akazi n'amafaranga n'ibindi kugira ngo azaze kwantura utuntu umusaza usaziye aho ngaho. Kubera ko nta mwa, nta mwuzukuru, nta mugore bari kumwe, nta kintu namwe. Iyo nshaka kubabwira, ndagira ngo nze kugera aho Salomo arimo kuyoborera igihugu, kuko niho arimuze kudusobanurira iby'iyi nkuru neza. Ntimugire ngo ndahereye kure ndondogora gusa, mfite impamvu. Ariko nibyo nabyo birimo ubutumwa, nta burimo. Nabwo mubukurikire mubwumve. Ntari naharenga abanyamwuka mwese, abanyamusengesho mwese, mwigisha abana banyu ni ukwirengera. Kubera ko ejo nibo bazagufata mu biganza intege zirimo gutitira, ibiganza bidafata, amenyo yashizemo, nibo bazagukanjira, nibo bazakumenya, nibo bazamenya icyo bita toilette. Toilette bivuze isuku. Ntibize kubabangamira, sibyo se? Gukorerwa isuku n'umwuzukuru wawe n'umwana wawe biryoshye cyane kuruta gushaka undi muntu utakuzi. Amen. Ibyo rero birategurwa, ngibyo ibintu bibiri yananiwe rero. Hanyuma rero Betishe baramwegera mu minota ya nyuma, aravuga ati ariko urashaje kandi nta kintu watangaje, kandi warambwiye ngo umwana wanjye niwe uzaba umwami, none uwitwa Adoniya ubwo nari ntamuvuze. We yari yageze igihe aravuga ati uno mugabo arashaje, ntabwo tugiye kuba imbwa turi abagabo, njyewe ngiye gushaka abatambyi, ngiye gushaka abalewi, ngiye gukora umunsi mukuru mba umwami. Ubundi ubungubu usigaye ninde ko ari igihe wavutse mbere. Ahita agenda ajya mu majyepfo ahamagara uwitwa Abiyatari, baragenda bajya kwimika Adoniya, nta muntu wamutangaje. Betishe babyumvishe yongorera Dawidi. Dawidi mu ntege nke mu minota ya nyuma aravuga, tumva rero mbabwira, abahamagara bari bari hafi ye bose ngo umwami ni umwana wanjye Salomo. Ahita amuhamagara amubwira ati ngwino nguhe umurage. Niho mwasomye rya jambo yavuze soza arimo arangira avuga ngo mwana wanjye ujye umenye Imana ya so, iyo yakoreraga nawe ariyo uzakorera. Bahita bavuga bati nuko mwagiye mu majyepfo kwimika umwami, ariko dore umwami batangaje ni Salomo. Bazamuka birukanka bavuga bati noneho ijambo ry'ubwami riravuze, twayobye. Ab'ingoma n'isanduku n'indi mihango n'amahembe n'amavuta bazamuka birukanka, noneho bajya kwimika Salomo mu majyaruguru. Salomo rero atangiye gutwa akazi, asanga igihugu cyarangiye. Nimutekereze abo bagore base bari mu ntambara n'ibikomere n'akaga. Abusalomu uwo nguwo yamaze kugwa mu ntambara yarapfuye. Tamari uwo nguwo arimo aravuza induru, ari kumwe n'umugore we na nyina witwa Betisheba, nawe ari aho ngaho aramubwira ati ubu rero tubaye abategetsi tugiye gutwara ingoma. Hanyuma hakurikiraho abandi bitwa bene Seruya, bari batatu, bari abantu b'intambara bazi kurwana no kumena amaraso, kandi bahoraga iteka ryose babana na Dawidi muri za ntambara zose. Aho nabo bari barekereje. Mbibutse ko uyu Salomo yari yarakurikiye umwana Dawidi yabyaranye na Betisheba wapfuye. Ese ubwo murabyumva byose cyangwa ndimo ndabavangira hari? Kuko ndagira mbabwire, Salomo ninde? Avutse ku mugore n'uwapfushije umugabo utari uw'isezerano, avutse mu bana ba nyuma se ashaje, ahawe kuyobora, kandi hari abantu bavutse mbere bari banatangiye kunuganuga cyangwa kugera ikibuno ku ntebe y'ubwami. Muranyumvise? Hanyuma ubwo rero atangiye kuyobora igihugu kiri ahagana hehe?
ibyo byatumye haleluya avuga ati mbere yo kujya gusinya amadosiye mbere yo kujya gushaka za handover no kureba ibindi byose ibi bintu mpagazemo data sigiye nindamuka ntabijyanye ku mana ngo nyibuze inzira ntabwo nzabona aho nyura Adoniya azamitana uwitwa Yowabu sinzamukira aba batambyi bose babajyanye nabo sinzi ko nzabashobora uyu mukecuru umbyara nabo turi kumwe arampa andi mabwiriza nanjye kandi hari ibyo nifuza ibi bihungu byavutse mbere yanjye ubwo umuryango wa Uriya nawe uri aho ngaho muribuka ko Uriya yapfuye azize Dawidi na cyaca hayakoze ubwo nabo bari aho ngaho barimo baribaza ngo biragenda bite aravuga tumva rero mana ntaragira undi wese tuvugana ndaje tuvugana ibintu nkoreye haleluya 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 imana nishimwe iryo somo muri tahane nugera mu majune ukagera mu mayira abiri ukagera mu ngorane ukagera mu nganigani zitandukanye ubuzima buzana byinshi ntiwamenya ariko turacyafite imana itanga umucyo turacyafite imana itanga ubwenge bibiliya iravuga mu bice bibanza ngo yagiye gutamba ibitamba igihumbi ibitamba igihumbi bivuza amasengesho y'urudaca aya kumangwa na nimugoroba aya hehe na hehe arasenga hamagara imana arangije imana imuha ikizamini nta wundi muntu iragiha kuva mu mateka y'ubukirisitu iramubwira ngo mva rero aho wasenye n'igihe wampamagare nkubwiye nguhaye uburenganzira saba ikintu cyose wumva ushaka nusaba abo banzi bawe bagukikije ko bapfa urataha batagihari nusaba yuko uzagira ubukire n'ibindi byose ugakiruka abantu bose bakagutinya ndabiguha vuga ikintu wumva ushaka maze utahe usoza amasengesho ujye ku kazi abaturage baragutegereje avuga ijambo ryatunguye imana mu mateka nyamuneka uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye icyazatwigisha bene izi mbaraga aravuga ngo umva mana nta kindi ngusabye ikintu ngusaba ni kimwe ntago ushaka amafaranga ntago ushaka amazi ageretseho ayandi ntago ushaka amamodoka y'ibitangaza sinshaka ubutunzi nta mazi ahabu nkeneye ikintu nkeneye mu bwonko bwanjye ni vide mu bwenge kugira ngo muri ubwo bwenge nzabashishwe kuzayobora ubwoko bwawe naho ubundi bintegereje ntago mbyumva na gatoya imana iduha ubwenge aha rero ikizamini kiraje ikizamini kiraje avuye gusenga araje akicara agitangira kese ya mbere biratangiye reka nsaba uyu mudamu wa Bernard igire hino ngwino dufatanye ivuga butumwa igira hino hafa bihagarariraho rwose bati hari ugushaka umudamu barinjiye arakomanga ati nguhaye umwanya mbwira ikibazo ufite umudamu atangira gutondeka iyi nkuru ikibazo ngiye kukubaza ni kimwe gusa kubera ko inkuru y'uyu mudamu ukuntu yavugaga yatangiye ivuga ngo nyakugira imana nyagasani njyewe n'undi mugore ntashatse kuvuga izina twari mu nzu imwe mbyara mbere yeho iminsi itatu suko inkuru yavuze hanyuma nawe nyuma yanjye arabyara ngo hanyuma mu gicuku aryamira umwana we naho ngira ngo mpere madamu nibitotsi iki ndabizi ko wabyaye n'ubuhe bwoko bw'ibitotsi nubuye bwoko bw'umunezero waba wanezerewe cyangwa se bw'umubabaro waba wababaye kugeza ku rugero byari umwana utarakwiza icyumweru none ugatwarwa n'ibitotsi muranyumva neza yego urakoze inshuti yanjye iri teraniro uribwirira ijambo gusa ngiye kukubaza mbega byashoboka ko umubyeyi yagira ibitotsi ntazaho naho yera bikomoka kugeza ubwo asinzira akaryamira kana katarakwiza ukwezi kakarira kagahogora kagashyiramo umwuka kagapfa agakomeza agasinzira mbega byashoboka ntabwo byashoboka ko wasinzira nkibariza kandi kamwe wambwira utuntu nka dutatu tw'ingenzi umubyeyi ufite umwana w'uruhinja uko aba yifashe cyane cyane mu gicuku cya nijoro utuntu dutatu twonyine gusa umubyeyi icya mbere umubyeyi wabyaye ufite uruhinja muri we atangira kwiyumvamo ko mu ruhande rwe hari umuntu kubyiyumvamo utangira kubyiyumvamo utangira kumva ko utagomba gusinzira ngo uhunikire utangira kumva ko igihe cyose ugomba kuba maso kugira ngo urebe ko umwana ameze utangira kureba ko aryamye neza
yiyoroshe neza asinziriye neza ahumeka neza icyo gihe rero ntago wasinzira ngo uhunikire kubera ko umwana igihe cyose ugomba kuba hafi ye no kumureba buri munota ku wundi urakoze imana igumugisha jya kuyicarira iyo mikorofone ntuyirekure icyo sicyo ubwo ndagira ngo abarimo gukurikira amagambo amaze kuvuga mu magambo amaze kuvuga n'ibyo bintu bihera saa 12 kagera saa 12 mu gitondo harimo gusinzira amasaha angahe kuko ngo ngusinzira ureba nabikurikiraga byose ngo byiyumvamo none narindi bukubaze uzimye itara ku bundi yo turyamye turazimye itara riri mu icyuma kiri mu ruhinja kirazima mukazimya burundu birashoboka mbega haruni nabaje arambwira ati akaboko k'umubyeyi ufite uruhinja kaba kari hehe mbega karigendera ukisegura mbega urifubika ukikwiza wese hari umwifato w'umubyeyi ufite uruhinja igitangaza kiri muri iyi nkuru kiravuga ngo umubyeyi yarasinziriye aryamira umwana arapfa aho niho ngira ngo dutangirire bavandimwe ni bitotsi ki wasinzira ni ubuhe bwoko bw'umunezero wawe wanezerewe ni nzoga ki waba wanyoye n'ubwo waba uzikunda ni ibihe biyobyabwenge byaba bikurimo mbega ni munezero ki ni byishimo ki na anniversaire bwoko ki waba wagize yatuma umwana wawe umuryamira hanyuma kugeza ubwo ashizemo umwuka agapfa ntubimenye noneho ngo bigatangira baryamye akaza kubyibuka mu gicuku ariko reka mbabwire nubwo mumbwira ko bidashoboka muri iyi nkuru byarashobotse icyo ni kimwe ariko icya kabiri mu isi y'umwuka uyu mwana tuvuga mbega ni mwana ki ninde wende uwo yari bavuze ngo bari abamaraya bavuze ngo bari abantu n'ubundi batazi imana bavuga ko n'ubundi ari abantu batitaye ku cyo babyara ariko reka mbabwire iri jambo ryitwa kubyara muri bibiri icyo rivuga nusoma igice cya gatatu cy'itangiriro niho iyi konsepti itangirira iri jambo iyi vokabulere niho itangirira yavugaga iki rero imana imaze kurema umuntu ikarema adamu ikarema eva yarababwiye ngo nimugende mwororoke mubyare mwuzurise mwabyumvise hanyuma mu kanya gatoya haba haje icyaha cyinjiramo kimaze kwinjiramo imana yongera kugaruka ivuga ijambo urubyaro iravuga ngo wanzoka we uzagenda ugira ute ukururuka mwarabisomye hanyuma nawe adamu wowe nzaguhanisha guhora ubira icyuya iby'umunezero wo gusoroma utahinze bivuyeho ubukurya ni ukubira icyuya ariko wa mudamu we nawe uzabyara icyo kora uzabyara urababara umurongo wa 15 ariwo centre ikomeye y'ubutumwa bwiza aravuga ngo mu rubyaro haleluya erega bibiliya ivuga kristo kuva itangira kugeza isoza ibi byose turimo kuvuga si ikibazo cy'aba bana tubyara bavuka ahubwo hirya y'ibyo ngibyo hari irindi jwi hari ikindi cyumba dukwiye gufungura aramubwira ngo urubyaro rwawe iyi nzoka ureba ikururuka mu rubyaro rw'uyu mugore hazakomokamo umwana kandi uwo nguwo niwe uzayikubinda umutwe akayijajana bishatse kuvuga iki rero nicyo Yohana yasubiyemo aravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo abantu benshi rero ubugingo baraburyamiye uyu mwana yararyamiwe barasinze barasandaye barasambanye se baribye se bafite ibintu byabasinjirije basinzira ubuticura iby'agakiza barabyibagirwa umwana arapfararangira bari mu gicuku cy'icura burindi ntibarakanguka ariko twebwe abari muri iteraniro navuze ngo Imana iduhe gutahana ibizima haleluya Imana iduhe gutahana umwana muzima Imana iduhe gukanguka twongere dukabakabe icyama akaboko kawe kakongera kagakanguka icyama icyumba cyawe cy'umwuka itara rikongera rikaka ubwo nimo ndagerageza kwirefera ibyo ababyeyi bakora mubwiye ko dufite abana bane nanjye ndabizi iyo twabaga dufite umwana w'uruhinja dore nguyu twasimburanaga kuryama nabona yarushye yananiwe nkabwira mva rero nubwo naba mvuye ku kazi reka ndyame mbe nkuyeho udutumwe two hejuru
ariko byo gusinzira deep ubu ntago dufite uburenganzira ahubwo we numara kuruha uze kukampa nanjye ngaterure ndetse mve no mu cyumba ngewe ngende nyi muri saro mbe nteruye nyaguheka byo ntago nabibasha iyo kakiri gatoya biba bigoranye ariko basi ngapfa gufata gutya mu gitambaro nkamubwira rero ubwo nguhaye wenda iminota 60 ngaho irundarunda kanya gatoya ngiye kuba ndi muri saro rwose arabizi n'abana barabizi nukuronga teruranya nkava mu cyumba gatoya nkaba ngendagenda aho ngaho kuyombe muhaye akanya nawe abanza kureho utwo hejuru ariko byose bigamije iki nuko dufite ubugingo haleluya nuko ari ubugingo imana yaduhaye umwana bivuze ubugingo bivuze kubaho ufite ikintu gihumeka none urasinzira gutes kandi ufite inshingano yo kurera no gukuza no kuzabona umwana ahagaze ari muzima ibyo byatumye rero umwana wacu abaho n'uwa kabiri n'uwa gatatu ariko namwe nuko nguko iyo ufite umwana mwese abakiriye Yesu mukaba mufite umwana w'Imana mu mitima yanyu mufite inshingano yo kumurinda nimwongera urumuri mu cyumba nimwongera amata muri bibero nimwongera utuzi dushyushye nimwongera agatambaro k'isuku nimwongera akazi nimwongere kuba maso nimube maso ka kaboko kwipfumbata turacyafite inshingano yo kurera uyu mwana kugira ngo akomeze kuba uwo nguwo tumuvuyeho tujye ku wa kabiri ngaho ushakira undi mumama umwe rero aze nawe mubaze mumusabira ushaka murya kara wenda azi umubyeyi wese uri aha hafi ndazi ngwino mama si ibyo se imana iguha umugisha tugeze ku mama wa kabiri rero ari nawe uri bushingirweho icyo twifuza ku mana warabyaye warabyaye ndatekereza ko ibibazo bijyanye no kubyara wabikubaza kubisubiza biroroshye wowe rero uhagarariye uyu mudamu wagiye kwa Salomo sitori rero uko yagiye yivuga wayumvise twayisoma yavuze ati nyakugira imana uyu mugore wundi nashaka kuvuga aha ngaha nta n'ukwiye kuba yahagararirwa nawe hano ngo ninjoro mu gicuku yararyamye umwana waramuryamira arapfa wumve we rero uko yivuze ndabigusubiriramo yaravuze ngo nanjye mu gicuku nsinziriye uyu mugore araza ankura umwana mu gituza mwumve iyo operasiyo aramujyana muryamisha mu gituza cye ngo maze afata uwe wapfuye amuzana muryamisha mu gituza cyanjye wabyumvise ngo nkangutse mu museke numva umwana wanjye nari mfite muzima siwe ngifite ngo mu gitondo mwitegereje suko twabisomye mukurikira akajambo kose gafite agaciro yose mwayumvise ayo magambo y'amafaze y'ijoro mwayumvise mu gicuku meze ne hanyuma mu museke mbona numva ibintu si bizima ariko mu gitondo mwitegereje mbona si umwana wanjye ahubwo ndebye mbona umwana wanjye muzima afite undi muntu noneho njye mfite umwana wundi kandi wapfuye ndebye rero mbona ntago buri bwirirwe umunsi wose mfite ibyapfuye nkora urugendo ako konyine niko kamurengera nzana ibyapfuye imbere y'umwami kugira ngo ndebe ko umwami yandengera none madame ikibazo nkubaza uyu mudamu wamwumvise nkubaza nti ni bitotsi iki wasinzira inkomoko yabyo yaba ari iyihe yatuma umwana wawe w'uruhinja muzima ugasinzira umuntu akaza akamukura mu gituza akamujyana akagenda akazana uwapfuye akamuryamisha mu gituza cyawe nawe ugakomeza ugasinzira ugahera muri cya gicuku ukageza mu museke maze ngukaza kumenya amakuru atomoye mu gitondo mbega byashoboka nicyo ngira ngo ubwire iteraniro ntabwo byashoboka ushingiye kuki rero kuki bitashoboka ni iki gituma bidashoboka nshingiye yuko ubundi iyo umuntu afite umwana muto
Ayimaga mu yakurikire. Ntabwo abwirizwa kuryama ngo sinzira heze. Ntiyemere gusinzira kwa heze. Umva? Agomba kuba maso. Kuba maso. Agakurikirana umwana. Kurikirana umwana. Kugeza bukeye akamenya ko ubuzima bw'umwana we. Kugeza ngo ubuzima bw'umwana we bugihumeka. Mbese ku bwawe ntibyashoboka. Ntabwo byashoboka. Imana ikumugisha. Jya kwicara. Bavandimwe. Ndagira ngo twongere dutere ya ntambwe yo mu mwuka twibaze. Twavuze ngo ufite uyu mwana ni ufite bije birenze umwana wo mu mubiri. Bifitanye isano n'isi yo mu mwuka. Uyu mudamu arimo arasobanurira umwami nkaho ari ibyago yagize. Nta nubwo arimo kwerekana intege nke ze ngo arokone suwa ari we n'uruhare rwe muri iki kibazo. Wagira ngo hari uburenganzira afite. Ubundi yagombaga kuza apfukamye. Yagombaga kuza ngira ngo avuga ati nakoze ishyano. Wagira ngo arimo aratanga ibimenyetso simusiga by'uko umwana we muzima akwiye kumugarurirwa. Ariko ntago arimo guha agaciro ubundi yamucitse ate. Si iki umuntu yagombye kubanza gusubiza. Wigeze kugira umwana muzima, ubundi nicyo kibanza. Wigeze utunga ubugingo buzima. Wigeze ugira Kristo uhumeka mu mutima wawe. Mbega wigeze wumva mu mwuka uri muzima. Hanyuma kugeza uyu munsi bimeze bite? Uko bimeze none se byagenze bite? Bijya bigendekera abantu gutyo rero ngo barasinziriye bibagirwa ko bari bafite ibintu bihumeka. Turi kumwe bavandimwe. Hanyuma ngo mu gicuku umuntu akaza akakuguranira. Abakristo benshi, abantu b'Imana benshi baraguraniwe. Bahoranye amagambo mazima, bahoranye imuguro nzima se, bahoranye imbuto z'umwuka nzima, bahoranye ubwiza bw'Imana buzima, bahoranye neza, bahoranye ibyigisho, bahoranye ibikorwa, bahoranye imirimo. Ariko birangiye uko igicuku cy'ubuzima kiyongera, uko umwijima urushaho kuba mwinshi, uko isi irushaho guhinduka, uko ubuyoberisho zipfuye rushaho kuza, uko iterambere ryirukanka, uko tekinoloji yenda idusiga, uko iterambere twiryirukanka inyuma, uko ibintu byose bigenda bizana impinduka ejo n'ejo bundi, uko imidendezo, imyifato, ibirori bya buri munsi, ibifite impamvu n'ibidafite impamvu. Mama wakoze cyane. Mwumvise aniveriseri nziza yo mu rusengero. Ariko reka mbabwire, za aniveriseri hano zirimo zirashyira abantu mu gicuku. Abana barabyiruka bamara kugira imyaka 16 n'umunani 20 kubera ko haje kwihimbira imirimo, hajemo nyine ibintu bya empowerment. Abantu bose mu barashakira icyo bakora, abana bakihuza bagahita bava mu babyeyi babo bakajya gukodesha inzu, bamwe bakazibamo cyangwa ntibazibemo zigahinduka gusa inzu z'ibirori. Ibera muri izo nzu muza ari ibiki? Ibyo ni ibicuku birimo kudutera abavandimwe. Umwana akaba arataha iwawe akakubeshya ngo muracyari kumwe, naho yihuje na mugenzi we 3-4, umwe arakorera udufaranga utu hariya undi hariya, bagashyira inzu hariya y'ibirori gusa, bakayirentinga bakajya bayishyura bakayikoropa, byagera ku wa gatanu sinkubwira agahita gusaba uruhe ati nzagaruka ejo, sinkubwira bakarikesha. Ibyo bicuku birimo biragenda bitujyana ahantu ibizima twari dufite bigenda byangirika. Kubera iki? Isi irimo imyidagaduro y'ubwoko buteye ubwoba, irimo ingendo zo mu mahanga, irimo akazi gakorerwa Rusizi no mu Mutara. Mwahoze muvuga ngo Satani yanga ingo, nta kindi ikora. Barafata umudamu bakamubwira ati wowe tukugize umuyobozi w'ikigo runaka kandi ofisi iri Butare. Umugabo nawe tuguhaye ubundi buyobozi bw'ikindi kigo, hanyuma we ofisi iri Rubavu. Aba bantu baratura hehe? Baratura hehe? Uzi uko babigenza? Batubwo turakodesha inzu i Kigali tuzajya duhura muri weekend. Hari imiterere y'akazi ituma udashobora no kuboneka muri icyo gihe. Ugasanga urwo rugo sugira ngo ruri buze kukubaho gute, kuko urugo ni physical contact. Ibyo bicuku byose ari byo tugira mu ruhare, ari byo dufite mu ruhare. Dukwiriye rero iki? Umuntu wemera gucana ku maso, akemera kuba mu cyumba cyaka, kuriya mwana araba muzima ari uko habona, kugira ngo bitere isoni waza kumukwiba. Uragomba kuba maso ugacana uko aya matara arimo kundeba, kubera ko ahantu habona hari umucyo, aba hariho risike nkeya yo kubona imirimo y'umwijima.
mu mwuka niho ndimo kuvugira abavandimwe, nimugira itara ryaka mu mitima yanyu, nimucane itara habone. Haleluya. Ukwiye kuba ufite imbaraga mu maboko, ukwiye kuba ufite mu matwi yumva, kubera ko ntabwo bano bago nubwo bari mu gitanda kimwe cyangwa mu cyumba kimwe, iyo yose hari muvoma zabaye zatumye uyu mwana bamudeplasa. Turacyari kumwe? None se uyu mwana ko yari muzima, ubundi mutekereza yuko atanyeganyeze? Umwana w'uruhinja wamukura, ubundi ntekereza yuko hari n'ikigero umwana bariho adashobora gusinzira adatamiye ibere rya nyina? Ndabeshya? Ab'iki gihe ntungu no konsa nabyo byabaye idosiye. Kubyara no gushaka abakomisiyoneri, konsa no gushaka abakomisiyoneri, ibintu byose byabaye amafaranga. Urukundo rw'abana b'Imana ruzava he? Urukundo rw'ababyeyi ruzava he? Ntabwo nshaka gutwita, ntabwo nshaka gutwara inda, ntabwo nshaka kuribwa n'ibise, none sinshaka no konsa. Hari ubona baje arambwira ngo kugira ngo ibere rihagarare, rizahagarara imyaka ingahe? Ubundi igihe rizamara rihagaze rizaba rikora iki? Warihaye akahe kazi? Akazi rifite ni akahe? Rizahagarara for how long? Rizahagarara for what? Ryaremewe iki se ubundi? Uwakubwiye ko yari umuremyi waryo, role yaryo ni iki ubundi? Niriyo wayimenya? Ababyeyi munyihanganire, ngiye niko mbyumva. Imana yampaye amaguru ngo ngende, impa amaboko ngo nkore, impa ururimi ngo ruvuge. Buri rugingo rwose rufite akazi. None urwo rugingo Imana yaguhaye ngo uruhaye akazi ko guhagarara? Hanyuma se nabazamuse? Ni local defense se? Riri ku mutekano se? Riraragiye se? Rirakora iki? Munyihangane. Nuko mugaruke. Ibyo bintu mvuze n'ibindi ntavuze mukomerezeho namwe, hari ibintu bituzanira umwijima mu buryo butandukanye. Icyo ryaremewe rikwiye kuba aricyo rikora. Nuryima ako kazi karyo, uzaba ugiye kuzanira ibindi. Kuko ntabwo nubwo washaka izindi ntungamubiri zitunga umuntu, mbabwire bavandimwe, abantu hano bize za biologi bagaterina bakajya muri za psikologi bagakomeza mu bijyanye na parenting, n'izi siyanse nk'izo ngizo, ntabwo ikibazo ari za proteine na za vitamine ziri mu mashereka, ahubwo iyo wonse umwana mu isi y'imibereho n'imiremerwe, ubumuha ubuzima, ubumuha uburere, ubumuha wowe, ubwonko bw'urabukuza, ubumwigisha urukundo. N'abaganga babyize babikora neza, umwana iyo avutse hataraza hagati y'ikindi kintu cyose, bamurambika ku mubiri wa nyina, hakaza umwana uruhu rwa nyina akarwumva, muri ubwo bushyuhe ubwonko bwe bukura bukunda abantu. None mugiye kurerera za robo hariya, niba navuga ibintu byose bijya gusa n'umwijima, birimo gutuma icyari kizima cyangirika, kugira ngo tuze gutahana ibizima. Imana ishimwe. Igicuku. Hanyuma rero ngo birakomeza bigera mu museke, ubwo butangiye nko gucya. Nyumvira nawe. Ubundi ngira ngo igicuku dushobora kugihera za saa tatu na saa yine, kubaryama kare za saa sita ni mu gicuku, saa munani ni igicuku, sibyo? Na saa cyenda byaba igicuku. Ngira ngo bitangira kuba umuseke isaa kumi zageze. Aho rero n'abamotari baba babyutse uretse n'abonsa abana. Iyo n'abashoferi baba bari maso, none se ndakubeshya? Ni gute usinzira igicuku cyose ukageza mu museke? Kubera ko mu museke ni imodoka zirimo ziragenda, nta gitangaza. Uritwara nk'umuntu udafite umwana. Rero bavandimwe, muri iyi si y'umwuka, muri uru rugendo rw'agakiza turimo, dukwiye kwitwara nk'abantu bafite umwana. Nujya kurya mu birori bagutumiye, ujye uvuga ngo ndagiye ariko ntwaye umwana. Nujya mu kazi kawe uvuga ngo ndakora akazi ariko mfite umwana. Nujya mu byo ujyamo byose ugenda nk'umuntu ukikiye umwana muto. Dufite ubugingo ngo dutwaye mu nzabya zoroshye, nubwo ari ubugingo bw'agaciro bubitse mu nzabya zoroshye. Uriya mwana n'uw'agaciro koko, imibereho izaba minini azaba ukomeye, ariko muri iyi myaka akiri muto n'uwo kwitabwaho ameze nk'uri mu rwabya rworoshye. Ubugingo bwacu butwawe mu mubiri uzegeranywa n'urwabya rworoshye. Dukwiye kuba amaso iteka. Hanyuma rero ngo bigera mu gitondo. Gitondo suko si saa mbiri, si saa kumi n'ebyiri, si saa moya? Nabo n'abiga garidiyene babyutse, n'aba pirimeri bagiye, abatuvukiye mu cyaro bavuye kuvoma kare, abakami nk'abahumuje. Wowe nibwo umenye ko ufite umwana wapfuye? Urabitekereza?
bamutwaye saa sita z'ijoro umara nawe amasaha hafi atandatu mbega kumara amasaha atandatu utazi ko ufite ibyapfuye we ariko mbabaza ubundi umuntu wapfuye abaho abashyushye se ntaba yagagaye se ubundi ntabwo muzi se ibindi bimenyetso byerekana umuntu nyine utakiriho uyu mudamu abaza amasaha atandatu afite ibintu byageze gute byapfuye bifite ibimenyetso byo gupfa nyine kandi hafi ye ibyo bizima biri hafi ye nta mbaraga afite gitondo kigeze rero abona ibintu nibwo yamenye amakuru yari asigaranye amahirwe amwe gusa ongera uhaguruke gatoya utere intambwe gake witonze ugere hano izo ntambwe arimo atera ni intambwe z'umukristu wamenye ko ibintu byangiritse uri mugana kwa Salomo komeza uze muri izi ntambwe harimo kwibaza gutekereza gusenga kwatura ibyaha ndabigira nte ndabwira nde ndafashwa nande arimo arasenga kino gitondo cyose ahingutse kwa Salomo isaa tatu ku masaha y'akazi ariko agenda yibaza umunsi wamaze kumenya ko ufite ibyapfuye ntuzirize umunsi utageza aho umwamari mugumyeho ngaho haleluya tera intambwe intambwe ya mbere ushake kuyita iya kabiri yita ukundi iya gatatu yita ukundi ariko zose zirimo kuza hano gusenga gushaka umushumba ngo muvugane gushaka inshuti yawe kwibaza ukuntu ibintu byawe byapfuye byazongera kugaruka kugeza igihe uzagerera kuri apoje ahari igisubizo mbifurije gutera intambwe zo mu mwuka zigana heza isubirire hariya mama wakoze cyane nagukoresheje cyane agera ku mwami rero avuga iyi nkuru rero ngiye kugera ku ngingo ya gatatu rero haleluya aragiye rero bavuga inkuru batumira wa mudamu wundi bahagaze ari babiri imbere ya Salomo uwo rero wari ufite ku mwana wakiri muzima ni wari ufite amagambo yo kuvuga arasobanura ibyo byose reka niye kubisubiramo turarinda gutinda ngo agere ku musozo rero ataravuga Salomo yumiwe yavuze ati nabaho mbonye akazi ntangiriraho mbonye idosiye ntangiriraho mana yo mu ijuru wambwiye kumpaye ubwenge ibi bintu ni ibiki urunda rucane uyu muzima mfite niwe wanjye we wapfuye niwe we undi atari ko rwose mbisubiremo nyakugira imana uyu mwana wapfuye si uwanjye wamuryamiye nijoro uwanjye waje uramwibura mutwara niwe muzima none rero undagira ngo bansubize umwana wanjye muzima nawe ufotowe waryamye agapfu Salomo gateza amatwi ufite uwapfuye ufite uwapfuye mu muzima nkaba mbyishe mana yo mu ijuru nkora iki bakavuga bagatongana bagato bibiliya irarezima bagomba kuba baratonganye abantu barimo gupfa umwana wapfuye n'umuzima amagambo bavuze ntabwo yose wayandika bapfuye kutwandikira interuro imwe yuko bavugaga ishushanya situation ariko ndatekereza ko bendaga gufatana babwiranaga amagambo y'amacumu babwiraga amagambo y'intonganya muribuka ko ari indaya aba bantu ngo ntarwo bari abantu bakijijwe reka ubu bavugaga amagambo ameze ate ntago nyazi ariko ndayatekereza ariko barayavuze Salomo hari gutega amatwi ibyo bavuga arabireka afungura ijwi ryo mu mwuka avuga ati mana ibivugwa n'aba banyamubabaro n'aba bantu batakuzi n'ibyago bagize ntago jyewe nabyitaho icyo ntekereza nkuye kwitaho ni kimwe nkora iki kuri iyi kese kugira ngo izabe igitangaza n'intangiriro nziza abantu bazamenye ko wampamagaye Imana ivugira muri we iramubwira ngo hamagaze inkota ahamagaze uwitwa Benaya niwe yayimutwazaga nzanira ya nkota yanyu ushakira ityaye barayizana yuvana mu rwo batazamura atyo aravuga tumva rero mwa batamu umwe aravuga ngo wanjye ni umuzimu undi nawe ati wanjye ni umuzimu ntago nabishobora rero uwapfuye rero yapfuye wowe ntacyo tumuvugaho ariko uwo mwana muzimu mumunzanire hano murambike ku mbehe nkwereke niba bari gushyira ku isiniya niba bari gushyira hagana hehe simbizi hanyuma rero ngiye kumucamo kabiri ubwo umwe murahita mutwara igice cy'umutwe undi atwara igice cy'amaguru nta kundi nabigenze nyirukumwiba rero azamura ukoko atura umwami uri umugabo camo kabiri
hanyuma nashaka atware igice yihitiramo nanjye ndatwara ikindi. Aha ngaha ntarahava rero tugwije batumucemo kabiri mu nzu y'Imana, n'ubundi buzima busanzwe muri iyi si ni ugucamo kabiri gusa. N'abantu batangiye urugendo rw'ibintu byabo birapfa, bimaze kwangirika barwara ipfunwe, baribaza ngo icyaduha amahoro kereka isi yose bipfuye, noneho twe tukaba tugendana ibitariho. None reka tujye kugambanira n'ibigihumeka bajye babicamo kabiri. Ako burakumvishe, ako karakomeye. Umuntu arajya ku kazi bamwirukana, yananirwa bamuha za domande ebyiri eshatu, agatangira gushyira mu igurupe bose ngo arebe ko bose babandikira, arashaka ko bicikamo kabiri. Umuntu arajya mu rugo kabiri gatatu byamuyobera, akaza no mu rwari rugifite agatege rwari rugikomeye ngo arebe ko byose bisandara. Umuntu aratangira bizinesi ye bamara kubyamara kumunanira byangiritse, agatangira kujya gutanga amagambo n'amakuru atariyo no ku bandi ngo babicemo kabiri, batuma uhombe baragwiri. Mwitonde rero, Bibiliya iravuga rero ngo inshuti mbi zangiza ingeso, ngo ariko nushaka gutera imbere neza uzashake inshuti z'ibyiza. Nukomeza gukundana, kugendana, kuvugana, kuba inshuti n'abo byahombeyeho, n'abo byangiritse, n'abafite ibitagihumeka, nawe ibya ejo bizacikamo kabiri. Aravuga turabizi, ducemo kabiri. Mfata igice wenda ashaka itwara icy'amaguru, atwara icy'umutwe, ariko reka tubihombye byose. Muri tonde rero, umwuka watubicemo kabiri urazerera, kandi si mu mwuka gusa no mu isi isanzwe. Abantu batangiye inzira y'agakiza baragwa, baraje batangiye kuvuga ko Imana itakibaho, ariko si uko itariho, si uko idakora, si uko amasezerano yayo itazasohora, ntabwo ari uko bitazakunda, ni uko yabo bayaciyemo kabiri, barashaka ko byose bipfira rimwe kugira ngo isoni zabo babone uko bazambika. Avuze ibyo rero nyina w'umwana, ngaruke kuri wa wundi, nyina w'umwana arazamuka hagati y'inkota n'umwana we, aravuga ati, nagize ishyano rya mbere sinkabona irya kabiri, sinkagira ibyago n'injoro ngo mbigire na kumanywa, sinkarangare ngo nsinzire umwana wanjye bamutware nijoro, hanyuma nongere guhura nawe kumanywa bamucamo kabiri. Nyakugira Imana Mwami Salomo, nubwo ari njye wari wazanye ikibazo, ngahitamo ko wangirira neza. Ubwo igitekerezo kibaye gucamo kabiri, igisubizo umpaye akaba ari uguca ibintu mo kabiri, ndagira ngo nkwinginge, sinjye wazanye ikibazo, waba urenganishakira igisubizo imbere yawe. Mbabarira icyemezo wari ufashe nyakugira Imana ugihindure, mbabarira iyo nkoto ubanze uyisubize mu rugo bate nkubwire uko ntekereza, mbabarira umwana wanjye utamwegereza icyo cyuma kubera ko bamutwaye, ahari wenda ubwo akiri wagihumeka yamenye rya jambo ryo muri Bibiliya rivuga ngo wa ahari byagenda bite, wa kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Yamenye rya jambo rya Yobu aho yavuze ngo nubwo igiti cyatemwa hanyuma kigakokoka imizi yacyo ikumira mu butaka, haba hakiri ibyiringiro iyo cyumvisha amazi kirongera kigashibuka kikazagira ibiti, kikazagira ibitonome, kikagira imbuto nk'iza mbere. Aravuga ati, amahirwe ntabonye uno munsi, ubwo umwana agihumeka ahari wenda azakura amenye, ahari wenda azabaho, ahari wenda bizagenda ukundi, ariko sinkabona ishyano n'injoro ngo ndibone na kumanywa. Imana ibarinde amashyano akurikirana. Reka nkubwire, ubwire Imana ngo ibyambayeho birahagije, ubwire na Satani ngo uburyarya n'ubugome wangiriye burahagije, ubwire ngo ibyambayeho mu ijoro n'ibyo ngibyo, ariko aho bigeze amanywa aratangaje. Iri jambo ryatubera amanywa y'itangaza, tukabona igitangaza kirengeje icya mbere. Umubwire ngo stop, subiza inkota aho yari iri, haracyari ikindi gisubizo. Salomo ngo yumve amagambo y'uwo mugore, aravuga ati, nicyo nagira ngo ndewe yari azi ibanga already Imana yaramuhaye uko biri buze kugenda, mapu yari yayimuhaye, yari abizi reaction zigiye gukurikiraho kandi ko azibonamo igisubizo. Abwira Bene ati, we subizamo iyo nkota. Umugore agiye kubona, abona inkota barayipfundikiye, abona barangiye barayibitse aho bayibika,
ati ngaho mbwira bigende bite igitekerezo mfite rero ni nje wakuzaniye ikibazo kandi nzana ibintu byapfuye nemeye gusubirana yu wapfuye hanyuma uyu mwana muzima mumwihera mujyane amahereza amaraso azabungira yandi uyu mwana azaba uwanjye Salomo ngo abyumve aravuga ati rero jyewe Salomo haleluya umwami wa Isiraheli wahawe inshingano na data Dawidi wambwiye ngo nzamenye imana ya data nshingiye ku byo mbonye nshingiye ku masengesho nasenze nshingiye ku bwenge imana impaye muri iki kibazo nagira ngo mbatangarize gutya umwana uhumeka muzima mu mubyeyi umufite imbabazi niwe nyina Hallelujah. Hanyuma uwo mwana utakiri ugihumeka nasubirana umutima wapfuye n'ubundi udahumeka. Uyu mubyeyi ushaka kubona abana bacikamo kabiri ubundi akwiriye umuzima. Wamwasubundi yamugira ati yamurarana se buri yamurana amasogonda ngahe. Aravuga ati wa mugore we n'ubundi umutima wawe ni nk'uwa Yuda, umutima wawe ni nk'uwa Farawo, umutima wawe ni nk'uwa Kayini. Hari abantu Imana yarangije, hari abantu Imana yahinduye urupapuro n'ikibaho cyo kwigishirizaho abandi. Hari abantu batakaje imbabazi z'Imana bamaze kurenga amahirwe Imana itanga. Ibyo mujye mubimenya. Abantu benshi bajya bajya impaka zikomeye bakabaza ngo ariko tubwire. Ntabwo Yuda buriya Imana yari kumugirira neza kore ko yatanze Yesu ngo aducungure. Amada. Niyo gitekerezo yari afite se? Yamutanze agira ngo isicungurwe. Erererererere. Ngo Yuda Imana izamuhembe ngo kubera ko yatanze Yesu tugacungurwa. Niyo gahunda yari afite. Batise none Farawo yazize iki ko byari byaranditswe ko ariko bizagenda. Iyo aza kumvira amahirwe Imana itanga, ibyo uyu mugore rwose agira ngo mbikemure ntyo, ntibizagukoroge mu mutwe, ntibizakwangize mu mitekerereze ngo wibaze ngo ni iki. Hari igihe Imana itanga amahirwe. Ahari wenda ni ingaruka nzongera mbigisha amahirwe Imana yahaye Akani. Muramwibutse Akani. Akani yagiye mu biterane birindwi. Byose Imana imuha amahirwe yo kwihana, birangiye Imana iravuga ngo urabizi, nzaguhindura ikibaho, nzaguhindura materi didactique abantu bajye bakwigiraho. Iramutanga arapfa kubera ko yarengeje amahirwe Imana itanga. Uyu mugore rero utakigira imbabazi namba, byandikiwe kugira ngo tumenye yuko Imana itanga amahirwe yashira ukarangira. Ariko uwo muntu akabe muri iriteraniro ry'abera. Nago bene uwo muntu araha rwose. Nago umuntu yagumana yaguha amahirwe ngo yewe n'umutima wo kuza nka. Ndahamya nashidikanya yuko abantu turi muri iriteraniro twese dufite uburenganzira ku Mana bwo gutahana umwana muzima. Kuko ni ikimenyetso simusiga, ni igishushanyo cy'uko umuntu wese waje imbere y'Imana mbabwire ko turi imbere y'uruta Salomo. Iyi Mana twicaye imbere. Uyu mwami nyiribihe. Uyu mwami utari Salomo kandi ufite iyi nkota ariyo jambo ry'Imana adufite iyi ubushobozi kutuguranira akaduha ibizima tugasiga ibyapfuye Yesu ashimwe cyane hanyuma birangiye rero abantu bubahiriza itegeko ry'umwami baravuga ngo wa mugore utagira imbabazi ukwiriye ibidahumeka bafata umwana utakiriho wapfuye bawushyira ku mutima utagira imbabazi ibyo birahwanye ntibihwanye se ibidahumeka bijya kubidahumeka ibyapfuye bisanga ibyapfuye hanyuma rero wa mugore we nubwo uri umunyamafuti nubwo wasinziriye bakakwiba ariko uracyafite agatima uwaguha andi mahirwe warera noneho ahari noneho wabyitaho ntago wakongera gusinzira ni wakongera kukwigira uko wiboneye ahari uwaguha andi mahirwe nimufate umwana muzima mumuhe uyu mugore niwe nyina umufitiye imbabazi agiye kubona abona akana ke gahumeka atararanye nako mu ijoro aragasubiranye mu gituza haleluya nimutekereze amaranga mukwa angana nutaye amafaranga yayatoraguye ibyishimo biraza Nuwabuze telefone muri iterane wabwiye bati twayitoraguye ngo inuyitware yumva yishimye sibyo ra kwerekira ibintu byinshi cyane yashyizemo
nuwari warabuze ikina kiriya kibonye yumva yishimye. Mbega wagira ibyishimo bingana bite wabyutse mu gitondo ubona umwana wawe utamufite kandi akiriho ukaba ugerere mu masaa tanu saa sita umwana wawe umukikiye. Mbega waririmba izinga niki, wagira amashimwe angana iki, mbega waha Imana amaturo angana iki, mbega wakorera Imana ibingana bite, wakubaha Imana bingana bite, mbega uyu mwami Salomo wajya umwirahira bingana iki agize uruhare mu gusubiza umwana wawe. Bavandimwe, kugira ngo dusoze iyi nyigisho, ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, udafite umwana nta bugingo afite. Nagira ngo mbabwire mu gishushanyo, tugiye guhaguruka dusenge, icyo ufite ugikikira utya mu gituza, kitubere igishushanyo cy'icyo tugiye gusabira Imana ngo gitahane. Maze ubwire Imana ngo nararangaye ibi birapfa, nararangaye umwana wanjye arayoba, nararangaye inka zanjye bigenda bityo, nararangaye ibi bigenda bityo, nararangaye umutima wanjye urapfa, nararangaye ibinyendekera kuriya na kuriya, ariko turi imbere y'uruta Salomo kandi Imana yaduha ikizima. Amen. Ufite Bibiliya n'ikintu icyo ari cyo cyose, shyira ikintu mu kiganza cyawe gusa. Nutarakibona ushyiremo iki kiganza cyawe, kiraba gihagije. Nanjye ngiye gusenga kandi ndabwira Imana ngo ngeze indi Salomo, na Salomo ntawe ukiriho, ngwino ubere Salomo bano bantu, ngwino ubabere Salomo, ngwino ubasubize ibizima, ngwino ubahe ibihumeka, ubambure ibyapfuye byishwe n'isi, byishwe n'igicuku, byishwe n'umwijima twanyuzemo, byishwe n'agahinda ko mu mateka ducamo, byishwe se n'urugomo rutandukanye twagiye tunyuramo, ariko Imana iracyadufitiye ibintu bizima, kandi ibyo bizima twabitahana. Imana ibagirire neza. Tugiye gusenga. Nguhaye amasogonda make yo gutekereza, kugira ngo wibaze kuri aya magambo. Twaganiriye ku bagore babiri, waryamiye umwana agapfa, ariko agapfa n'umutima akaba adafite amahirwe yo kumusubiza, uwo simuvuga simugarukaho. Ariko abaje imbere y'Imana ni abazanye ikituzuye, ni abazanye isoni, bazana ibitotsi, bazana ingorane se, bazana ibyifuzo mu yandi magambo yoroshye kumva. Imana yacu yadusubiza tugatahana ikizima. Habaye hari umuntu muri iri teraniro utarakizwa, akaba atari yakira agakiza ngo abe umuntu w'Imana batizwe, agira itorero abarizwa, bagira umuryango barizwamo, yaba ari Women Foundation Ministries, yaba se ari itorero rye ryo ryose, ukaba wifuza gukizwa, urambura ikiganza aho uri tubaze tukurebe. Ni wowe wa mbere ukwiriye gutahana umwana muzima kuruta ibindi byose. Hari uhari agire gutya? Namubonye mu nguni hariya. Abantu bamwegereye bamunzanire hano bugufi. Dukwiriye buriya kumuha umwana muzima akamutahana. Ngwino shuti yanjye, ntugire ubwoba, nta soni zihari. Abantu bose baragukunda. Nakunze ijambo ry'umuyobozi ati abashyitsi baze tubakunde. Ngwino tugukunde nawe, baze hano hafi, nta kintu bitwaye. Tubasabire Imana, tubasengere bagere kwakira agakiza. Imana iguhe umugisha, Imana ibahe umugisha. Muze hano hafi, munyegere rwose. Yego, aho ngaho iruhande rw'ayo mabuye. Ni umuntu wiyumvamo ko afite ibintu byapfuye, inzozi zawe zirapfuye, ibitekerezo birapfuye, imigambi irapfuye, ibintu byose byarangiritse, ariko Imana ifite ibintu bihumeka, kandi twagusengera Imana ikaguha ubugingo buzima. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Abitorero rero, nimwitanga amasogonda make tubasengere. Nimurangiza mukomeze muhagarare, natwe twibwirira Imana bya bindi bindi byangiritse idusubize ibizima. Nshuti zanjye, tugiye kubasengera isengesho rigufi. Nitumara kubasengera, mwizere hanyuma uyu mubyeyi uri hafi yanyu aze kubaherekeza, abaganirira icyakurikiraho nyuma y'icyemezo cy'agakiza. Sibyo mama? Imana ibahe umugisha. Imana Data wa twese, se w'umwami wacu Yesu, dusengeye aba bashiki bacu na bene Data, tubarambitseho ibiganza, tubasabiye agakiza, tubasabiye ubugingo, tubasabiye kubohoka, tubasabiye kubaho. Ubaho ubugingo, ubabarira ibyaha byose mu izina rya Yesu. Bakuzaniye imitima yabo yanduye kugira ngo ubahe umutima muzima utunganye. Ubaha amahoro mu izina rya Yesu. Wandika amazina yabo mu ijuru, ubambura imbaraga zose z'umwijima zabatwazaga igitugu. Aho guhereye none bahinduka abakristo mu nzira y'agakiza. Ubugingo bwabo, mwami Imana yacu, burushaho kwishimirwa no kwakirwa mu mbaraga z'umwuka wera. Urakoze kubahaye umugisha n'amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Mubafashe
hanyuma tuvuge tugihagaze turambura ikiganza rero mwabafasha hanyuma abandi dusenge tugiye kwinginga Imana dusenge rambura ikiganza cyawe cy'iburyo ubwire Imana ngo shyira muri iki kiganza ikintu kizima gihumeka cyaba ikigutunga no mu mubiri rwose cyaba icyagufasha kubaho kubera ko dutunga Imana mu mutima kandi tukabaho mu mubiri kugira ngo dukunde duhumeke ngiye gusenga ukungama gusenga ariko ubumbura akanwa kawe nawe ubwire Imana izina ry'icyo wifuza nanone Imana Data wa twese wo mu ijuru turagushimiye ko washyize ijambo ryawe kugira ngo ridutungire ubugingo iri torero mwami Imana babera b'Imana baba Kristo bene Data nyakubahwa Imana yacu buri wese mu kiganza cye handitsemo icyo yakuzaniye uri Imana isoma uri Imana isubiza buri wese umurebe icyo agusaba hari ufite ibyapfuye hari uwagira umubiri we akabona niwe wapfuye urimo indwara zitandukanye wowe wamukiza ukamuha umubiri muzima mwami Imana yacu ubwo turi imbere y'ijambo ryawe turi imbere y'uruta Salomo wawe ukiza indwara agakiza ubumuga bwose agakiza ubuhumyi bwose agakiza intambara zose wowe wamugirira neza hari ufite ingorane mu buzima mwami Imana yacu hari ufite imanza zo mu kazi hari ufite ibimurwanya n'ibimuhiga hari ufite ibikomeye bimukomerekeje mwami Imana yacu hari uri mu bushomeri bumaze igihe kinini cyane hari uwifuza ikintu kizima gihumeka hari urwaye intimba cyangwa iriya ikomoka hano na hariya ndi imbere y'Imana muri mugoroba dutambye igitambo igitambo gikomeye igitambo cyo mu mana kugira ngo wemere mwami uwaranga ijoro ryose akabageza igitondo cyo muri iri jambo agahibuka imbere y'Imana natahane umwana muzima natahane gutekereza kuzima natahane gukora kuzima natahane gusinzira kuzima natahane kwambara kuzima natahane gusenga kuzima natahane iyerekwa rizima natahane akazi kazima natahane umukoresha muzima natahane abakozi bazima nagira abana bazima nagira abuzukuru bazima nagira umugabo muzima nagira umugore muzima nagira umufiance muzima nagira umugeni muzima nagira ubukwe buzima nagira ikintu bibe bizima Omega niwe rizima Women Foundation niwe bazima itorero niwe rizima abakristu niwe bazima umushumba muzima ubukristu buzima byose ni ubuzima dutahanye ibizima twakiriye Imana nzima dukomeye Imana mu mashyi uwo twakiriye Imana nzima urakoze mukiza mwiza ukomeze kubana natwe kandi twongerera ubuzima kandi ubwo buzima tugende tubuha n'abandi aho tugiye hose mwaba Imana tugenda n'ubuzima bwo mu Mana urakoze kuduhaye umugisha n'amahoro mu izina rya Kristo Yesu Amen. Yesu awe umugisha urakoze.